Imana nishimwe, ndabaramukije muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza kandi Imana iduhaye, ni umunsi wo kuwa kane. Umunsi wo kuwa kane ni itariki 12 z'ukwezi kwa cyenda 2024. Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi wo kuwa kane turi ku munsi wacu wa 176 wa Commanding Your Day. Hanyuma uyu munsi tukaba dushima Imana. Rero uyu munsi turasoma muri Zaburi. Zaburi ni ibice 80, umurongo wa 17 n'uwa 18. Haravuga ngo: "Uwo muzabibu waratwitswe, waraciwe, barimburwa no guhana mu maso hawe." 18 akavuga ngo: "Ukuboko kwawe kube ku muntu wo mu kuboko kwawe kw'iburyo, umwana w'umuntu wikomereje." Amen. Ngaya amasengesho tugomba gusenga muri kino gitondo. Yambwiye ngo umuzabibu waratwitswe. Haleluya. Hari abantu batwikaguriwe imitima yabo, hari abantu bakomerekejwe imitima. Haleluya. Ndetse baraciwe mu bandi, bararimburwa mu bandi, ariko baracyariho, baracyahumeka. Haleluya. No guhana ko mu maso hawe. Haleluya. Baravuga ngo: "Ese Mwami, ese ntiwadutabara? Ese Mwami, ntiwatwibuka? Ese Mwami, ntiwaza ukabana natwe?" Niko basenga, niko bavuga. Baravuga ngo: "Ukuboko kwawe kube ku muntu wo mu kuboko kwawe kw'iburyo." Reka nkubwire, uri umuntu ukuboko kw'iburyo kw'Imana. Wewe uri mu kuboko kw'iburyo kw'Isumba byose. Ngaho rero yibwire ngo: "Mana, njyewe wo mu kuboko kwawe kw'iburyo naratutswe, narasebejwe, ndetse birashoboka yuko abenshi bashatse kundimbura no kumaraho, ariko Mwami, ntiwemeye ko biba. Ngwino rero urwanirire, ngwino rero ubane nanjye mu izina rya Yesu." Haleluya. Umwana w'umuntu wikomereje, ngwino umugenderere, ngwino umuhe imbaraga, ngwino umukomeze. Haleluya. Rababarabashakaya n'abazokorababa muri kuno kwezi. Oh haleluya. Imana yibwira igukomeze. Bwira Imana kandi ngo: "Uyu munsi wo kuwa kane, Imana yanjye, aho byatandukanye, ibyo nkora bitandukanye, reka ubane nanjye, reka mbone ukuboko kwawe, reka mbone kugira neza kwawe. Imana yanjye, imigambi mibi ku buzima bwanjye ihagurutse itsindwe, hanyuma mbane nawe mu izina rya Yesu." Tubisenze kandi tubyizeye, amen. Imana ikugire neza, iguhaye ibihe byiza byuzuyemo ibyishimo. Umunsi wawe wo kuwa kane warinzwe mu izina rya Yesu, amen.